Waba ufite ikibazo cy'uko ijwi ryawe ritajya rizamuka? Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wakwaguramo ijwi ryawe, cyangwa se wakwaguramo range y'ijwi ryawe uririmbiramo. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo bwiza bwagufasha kuba wazamura range y'ijwi ryawe. Ntiwibagirwe gukora subscribe, like, comment kugira ngo dukomeze kwagura uno muyoboro wa YouTube channel yanyu. Ese waba uririmba soprano, waba uririmba tenor, waba uririmba alto, waba uririmba bass? Wowe icyo usabwa ni kimwe gusa: kurikirana ino video kugeza irangiye, uraba wamenye uburyo wazamuramo ijwi ryawe, cyangwa se range y'ijwi ryawe uririmbiramo. Buriya abahanga mu by'umuziki bavuga ko ari byiza cyane kumenya note uririmbiramo, cyangwa se range y'ijwi ryawe uririmbemo. Waba uririmba alto, waba uririmba soprano, waba uririmba tenor, waba uririmba bass, bavuga ko ari byiza kumenya ijwi ryawe. Ushobora kuba uririmbira hejuru cyangwa se ukaririmbira hasi. Buriya ibyo ngibyo bigufasha kuba wanamenya n'imyitozo wakorera ijwi ryawe. Ikintu cya mbere rero, menya ijwi ryawe. Ese uririmba tenor, uririmba alto, uririmba soprano, uririmba bass? Menya icyiciro cy'ijwi ryawe, umenye ijwi ryawe uririmba. Buri wese aragenda yandika muri comment ambwira ati: "Ndirimba iri ngiri, nanjye ndirimba iri ngiri, wamfasha gutyo kugira ngo nanjye nzamure uburyo bw'imiririmbire yanjye." Tugiye kurebera hamwe uburyo bwa mbere wakora kugira ngo uririmbire hejuru, cyangwa se bwagufasha kugira ngo uririmbire hejuru, n'imyitozo yagufasha kuba wabasha kuba waririmbira hejuru. Uburyo bwa mbere tugiye kurebera hamwe bwagufasha kuba waririmbira hejuru ni uburyo bita mu ndimi z'amahanga strains. Strains twigeze kubivuga mu kiganiro cy'ubutaha, ni uburyo baririmba uva kuri note yo hasi uzamuka kuri note yo hejuru, warangiza kuva kuri ya note yo hejuru ukongera kumanuka kuri ya note yo hasi watangiriyeho. Ubwo buryo iyo ubukoze buri munsi, buri gihe, bugufasha kuba wazamura imiririmbire yawe yo kuba waririmba hejuru. Wakwibaza ati: "Ese ni gute nava kuri note yo hasi nkajya kuri note yo hejuru, nkabona kuva kuri note yo hejuru nkamanuka kuri note yo hasi?" Icyo kibazo wibaza kirumvikana rwose, niyo mpamvu ngiye kuguheza uru rugero rwiza rw'uburyo wabikoramo. Do re mi fa sol la si do, do si la so fa mi re do, do re mi fa sol la si do, do si la so fa mi re do. Ibyo ngibyo abahanga bavuga ko iyo ubikoze buri munsi, kane ku munsi, buriya bigufasha kuba wazamura range y'ijwi ryawe yo kuba washobora kuba waririmbira hejuru. Wakwibaza ati: "Nongeye mfite ijwi ryo kuba naririmbira hasi, niwe mwitozo wamfasha kuba nakwagura mu ijwi ryanjye, cyangwa se kuba waririmbira hejuru?" Yego rwose, ikibazo wibaza kirumvikana. Reka ngwereke nawe uburyo wakoresha bwatuma waguramo ijwi ryawe. Buriya nawe ni byiza cyane kuba wakora uriya mwitozo twakoze ubanza, kuko nawe wagufasha kuba wakwaguramo imiririmbire yawe yo kuba washobora kuba waririmbira hejuru cyangwa se waririmbira hasi. Buriya ubundi buryo bwagufasha gukemura icyo kibazo ni ubundi buryo bita mix voice. Mix voice ni uburyo uririmba imigemo ugenda uyiririmba bitandukanye. Umugemo wa mbere ukawuririmba uri hasi, uwa kabiri ukawuzamura, uwa gatatu ukawuririmba uri hasi, uwa kane ukawuzamura, gutyo gutyo, ukabikora inshuro nyinshi. Nabwo byagufasha kuba byakemura icyo kibazo cyawe rwose. Umuririmbyi w'Umunyamerika wamamaye cyane mu ndirimbo zihimbaza Imana witwa Don Moen avuga ko ijwi ryawe ari urumuri kandi ijwi ryawe ni inanga. Rero ni byiza kuba warinda ijwi ryawe, ririnde ibyaryangiza kandi ukore imyitozo buri munsi, buri munsi, buri munsi. Uzaza ugenda uzamura range yawe gake gake, gake gake, buhoro buhoro. Buriya si byiza kunywa amazi akonje cyane, cyangwa se kunywa amata mu gihe ugiye kuririmba, cyangwa se kunywa inzoga ugiye kuririmba. Rero rinda ijwi ryawe. Abahanga bavuga ko ijwi ryawe ari umunezero kuri wowe no ku munezero ku bandi. Rero rinda ijwi ryawe neza kandi ukore imyitozo buri munsi. Ciao ciao, nakugaruka. Kora subscribe, comment, like kugira ngo buri kiganiro cyose dukoze tujye turabana. Ciao ciao, nakagaruka.